perezida paul kagame yongeye kubazwa ati ndatekerezaga ko efudere rero mu mutwe wacitse intege ni nk'aho atari ko mubibona maze perezida paul kagame arasubiza ati efudere yisigaye yarengejwe muri faridese aho niho hari ikibazo ibi ntibituhuza gusaba uburenganzira bwacu bwo kuba twajya kuzimya inkongi duhereye aho yaturutse aho ariho hose kandi bidasabye uburenganzira bw'uwo ari we wese nta nari mu rwanda rwigeze rugiye muri congo rugiye gukemura ikibazo kitari gisanzwe gihari kandi kidafite ingaruka ku mutekano wacu jean afurika yongeye kubaza perezida paul kagame iti amatora atahaye perezida mu rwanda azaba muri kanombe bibiri na makumyabiri na kane mwaba muzongera kwiyamamaza nawe mu gusubiza arageze ati yego na oya birashoboka ariko ntabwo ndabimenya neza yongeye kubazwa ati hari bamwe bemeza ko nta kabuza uziyamamaza niwe arasubiza ati nta gushidikanya ariko n'umwanzuro nz'afata ku giti cyange nk'umuntu wigenga jean afurika igana ku musozi w'iki kiganiro yongeye kumubaza iti insinzi TV isoko y'inkuru zicukunguye zica impuhwa ku itariki makumyabiri n'umunani mutari w'amabuye bibiri na makumyabiri na gatatu ikinyamakuru cya cyanditse inkuru ifite umutwe ugira uti ikiganiro na jena furike perezida kagame yavuze kuri emu venti turi cisekedi kongera kwiyamamaza n'ibindi muri iki kiganiro tujye kubagezaho ibikubiyemo iyi ni incinsi tivi yunitwurike safari bahayikaze inkuru yateruye igira iti perezida paul kagame yashyize umucyo ku bibazo bya m20rurwanda rushinjwa gufasha asobanura byimbitse umuzu w'umutekano muke mu burasirazuba bwa kongo n'uburyo na skabananiwe kubahiriza ibyo bari bemeranyijwe bigamije gucyura impunzi umukuru w'igihugu yabigarutse mu kiganiro kirekire yageranye n'umwanditsi mukuru wa jene afriqe ni françois soudan cyabaye ku mutarama itarikiuta muri kbera urugwiro vila uruwiro yuyemuzbibazo by'umutekano muke muri repubulika ya demokarasi ya kongo havuga uburyo yabashije ciseke ni bo abagize emuventuro abanyarwanda undi imbere y'abandi bakuru b'ibihugu agasoza shizamangaka ari abanyekongo perezida kagame yagurutse ku zindi ngingo zirimo iya manditaha abazwa niba zongera kwiyamamaza abazwa kandi no ku bindi bihugu ingabo z'u rwanda zishobora kugiramo uruhare mu kugarura amahoro nk'uko biri kugenda muri mozambique na central africa jena afric yateruye igira iti mu ijambo ry'umwihariko z'umwaka hashize ukwezi mwashimangiye ko ibibazo by'umurasirazuba bwa repubulika ya demokarasi ya kongo byarushijeho kuba bibi niko mubibonano n'uyu munsi maze perezida kagame arasubiza ati nyemerera ngaruke ku mateka kuko hari ubwo bigorana kumva neza ikibazo gihari uyu munsi uburasirazuba bwa repubulika ihera demokarasi ya Congo bumaze igihe bufite ikibazo cy'umutekano muke guhera mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo na kane muri icyo gihe hafi miliyoni ebyiri z'abanyarwanda bavuye mu gihugu bahungirayo umubare munini wabo kuva icyo gihe batahutse mu rwanda ariko hari basigaye basigayeyo bari ku ruhembe rw'imbere mu baduteza umutekano muke aba yongeraho imitwe isaga ijana yitwaje intwaro ikorera muri kariya gace umubare munini wayo ni imitwe ishingiye ku bwoko ashinzwe mu kwirwanaho hashyize imyaka irenga makumyabiri rona ishora miliyari nyinshi z'amadolari ku mutwe wari ufite inshingano zo kugarurira amahoro muri kivu zombi ariko ibyo tubona nta musaruro usa n'utariho hanyuma rero mu gushaka umuntu ugerekwaho intandaro y'uwo musaruro wa ntawo u rwanda rw'urwitwazo umuryango mpuzamahanga ni ukushaka kubibona kandi ubwo awubura ananiwe ni uko abayobozi ba congo bashaka kubibona bo bishimiye ahubwo kubona urwitwazo rw'ibyo bananiwe gukora ndabyumva ko u rwanda rufite uruhare mu bibazo by'uburasirazuba ariko n'ubwo dushobora kumvikanisha ko ari rwo kibazo rwo rwonyine ni ukudashyira mu gaciro ndetse n'ibintu bidatanga umusaruro namba mu gihe cyose amahanga na guverinoma zagiye zisimburana muri congo bagumye muri izo ntero ntabwo igisubizo kirambye cy'ikibazo cy'uburasirazuba bwa congo kizigira kiboneka ni ibintu bigaragara mu maso yanjye ku inshingano za mbere kuri iki kibazo ziri mu biganza by'abayobozi ba Kongo kurundi rundi ruhande no ku bihugu byo mu burengerazuba bw'isi byagize n'ubundi ruhare mu ntangiriro z'ibibazo reka dufata urugero ku mutwe w'itera bwo wa FDR ni gute wasobanura ko ubu gihari nyuma y'imyaka 2019 genocide ibaye mu gihe hari Monisco mu mpera z'ibihumbi 2019 uyu mutwe wongiye kugaba igitero cy'isha abantu ku kinigi mu gace k'ubukira rugendo ka Musanze wicaye abasivile cumi na bane mbere yo guhungira ku ruhande rwa kongo kuba twafata inshingano tukemeza kurwanya abo bantu aho bari hose kandi nta n'umuntu uzabitubuza ni ukubera ko abafite inshingano zo kubikora mbere na mbere batabikora icyo nabiziza ni uko mu gihe cyose nkiriho ndetse no mu hazaza h'abakibyiruka nta jenoside izongera kuba mu rwanda nubwo byasaba ko turwana dukoresheje imyambi amacumu n'amabuye ntabwo izongera kuba jena afurika yongeye kubaza perezida kagame iti mubona impamvu emu venti turubirwa zifite ishingiro kuburyo ubo mutwe witwaje intwaro maze mu gusubiza aragira ati munama iherutse mu mwaka umbiri na makumyabiri na kabiri nabajije perezida felix cisekedi ikibazo gikurikira eka tureke gute umwanya duca ibintu ku ruhande ufata abagize m imiryango yabo ndetse n'ibihumbi by'impunzi zo muri iyo miryango nk'abanyekongo cyangwa nk'abanyarwanda aransubiza imbere y'abandi bakuru b'ibihugu ati nabanyekongo nibyo abanyekongo b'inkomoko cyangwa se wenda bafite umuco nyarwanda ariko nabaturage bo banyikongo e nkuko mu majyepfo ya Uganda hari uturere turimo abanya Uganda bavuga ikinyarwanda kandi nta biteye hanyuma niba kuba bari muri Kongo biteye ikibazo niki nkwiriye kubazwa ku ruhanda aho bitugiraho ikibazo ni gihe imiryango amagana yavanwe mu byawo yitwa ko ari abanyarwanda cyangwa se abatutsi ikaza gushaka ubuhungiro hano abanye Kongo bari kugirwa hingaruka nivangura kumoko bamaze kugira mu Rwanda ari ibihumbi 80 barabwirwa ngo ni musubiri wanyu aikiao kuva mu binyejana byinshi bishize ni mu burasirazuba bwa ya yijeje nta kintu cyakozwe yatanze iryo sezerano kongoyatane e M23 bagiye Kinshasa aho bamaze ne muri hoteli nta muntu urabakira benshi mubagize 23 bari barahungiye muri uganda babonye ko birengagijwe barongera barisuganya basubira guharanira uburenganzira bwabo mwishyire mu mwanya wabo bantu bavukiye kandi bagakurira muri kongo ababyeyi babona abasekuru bavukiye ku butaka bwa kongo ubu bari kubwirwa ngo basubire iyo baturutse mbere y'ubukoroni na mbere y'uko imipaka ibaho hanyuma bibaza ko afurika yahinduka buri wese akeneye uyu mukino mubi ibyo kandi byongeraho imvugo z'urwango ziva mu bagize guverinoma abayobozi abanyapolitiki b'abanyekongo n'isano hagati yabyo n'ibyabaye mu rwanda mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na kane ni ibintu byigaragaza gufata aba bantu ba emuventiruka bita abatutsi ni ibintu bitanga igisobanuro kitari cyo kandi kiyobya n ukuvuga ko ubwo bashyigikiwe bahabwe nkungan'intwaro n'abavandimwe babe abatutsi bo mu rwanda kwisongana kagamu bwe jne afrika yarongere aramubaza iti muhakana ubufasha ubwoari bwo bwose bw'igisirikare cyanyu kuri m wahamya ko nta ruhare na ruto rwanyu kuri sulutani makenga n'abarwanyi be mu gusubiza perezida paul kagame yarasubije ati ibirego by'uruhare rwanjye mu bibazo bya congo ntabwo bimpangayikisha si ubwa mbere ntan'ubwo ari bwa nyuma iki ngenzi ni ukumenya impamvu nabigiramo uruhare niba mutibaza iki kibazo muca ku ruhande ibintu by'ingenzi kandi igisubizo kiroroshye impungenge ku mutekano wacu biturutse ku bikorwa by'umutwe ugendera ku ngengabitekerezo ya jenoside nka fdrr z'ubwazo zatugeza ku butaka bwa kongo nta guca ku ruhande cyangwa se gusaba uburenganzira iyo e utewe nta utegereza amabwiza yo guteye cyangwa se youmukingi ngo ubone kugira icyo ukora kubirebana na, na m 23 bishobora kugira ho mvugana n'abayobozi bayo kuko n'ubundi bari ku mipaka yacu kandi ibiganiro bya nairobi na Rwanda by'ubwabyo bisaba ko habaho kuganira n'imitwe yose yitwaje intwaro birasobanutse ibyo natanze ubutumwa kuri m23 abayobozi bayo guhagarika imirwano bakava mu bice bari bigaruriye ni ibintu bemeye ikibazo n’ingabo za kongo zabyririyeho zigatangira kubagabaha ibitero mbere yo kongera gutsindwa kubazwa ati natekerezaga ko fdre ari umutwe wacitse intege ni nkahotaiko mubibona maze perezida paul kagame arasubiza ati efudere yisigaye yarenjijwe muri farde aho niho hari ikibazo ibi ntibituza gusaba uburenganzira bwacu bwo kuba twajya kuzimya inkongi duhereye aho yaturutse aho ariho hose kandi bidasabye uburenganzira bw'uwo ari we wese nta nari mu rwanda rwigeze rugiye muri congo rugiye gukemura ikibazo kitari gisanzwe gihari kandi kidafite ingaruka ku mutekano wacu perezida paul kagame yongeye kubazwa ati ntabwo mubona ko mwatewe umugongo ku ruhando mpuzamahanga maze mu gusubiza arasubiza ati duhezwa mu biki duhezwa nande aya mateka yo guhezwa yibagirwe iyo ushyigikiwe ijana ku ijana nta bawe bindi ntacyo bivuze umunyamakuru wa jena afurika yongeye kumubaza ati ntigutu ibi bibazo byarangira maze nawe mu gusubiza arasubiza ati ku ruhande rumwe emuventi rwa igomba guhagarika imirwano ku rundi kandi mu gihe kimwe guverinoma ya kumwe igomba kwigana ibishishozi ibyo basaba n'ibyo barwanira ikabisubiza abayobozi ba kinshasa bakwiye guhagarika imvugo zibasira abatutsi no gucunaguza abaturage b'abohereza mu rwanda mu gihe bari wabo muri kongo hanyuma yo kugira ngo umuryango mpuzamahanga ukomeze kwica amatwi gusa ibivugwa n'uruhande rwa kongo impande zirebwa zikuriye kugira uruhare mu kwakira aba bantu u rwanda ntabwo ari ahantu hadatowe ku buryo igihugu c'igituranye cyumva ko gishobora kuhohereza abantu kidashaka umunyamakuru francois suda so na jene yongeye kubaza perezida kagame ati mvetri yashinjwe gukora ibyaha byibase abasivire by'umwihariko munikshishe mu mpera z'ugushyinga mu mwaka 2022 ese murabyamagana paul kagame yaramusubije ati namagana ikibaho cyaba giturutse hose gusa icyo mbona ibyaha bikorwa na fdrl cyangwa frds ntibijya bigaragazwa cyangwa bikabagake kubera iki ntikigaragara n'uko nta musifuzo hari udafite uruhande abugamiyeho muri iki kibazo ni na ryo pfundo ati ubwo mu mpera z'umwaka wa bibiri na makumyabiri na ingabo za uganda n'uburundi ngo zifatanye n'ingabo zo mu kurwanya imitwe intwaro mu Rusirazuba hatari imizi rwanda tanabamenyesheje. n'abamenyesheje kiseke igihe ikibazo perezida paul kagame yarasubije ati reka tuvuge ko byagaragaje neza ibyo agambiriye igitekerezo cyo gukorana n'ibihugu by'abaturanyi biri mu rwanda mu gukemura ikibazo cy'imitwe yitwaje intwaro nitwe cyaturutse muri ndetse cyanaganiriweho mu biganiro byacu n'ubuyobozi bwa kongo mu mpera z'umwaka na cumi n'icyenda no mu ntangiriro z'ibihumbi bibiri na makumyabiri kuba kinshasa nyuma yaraje kudushyira ku ruhande bivuze ko kongo wenda nta kifuzo ifite cyangwa ubushaki bwo gukemura ikibazo cyihari cya fdrr iyo myumvire r nagendeyeho mukonga ko u rwanda ruba mu mutwe w'ingabo z'akarere ziyobowe na kenya igihe cyose guverinoma ya kongo yumva ko ishobora gukemura ikibazo cya fdrr nta ruhare tubigizemo nta gisubizo kizaboneka Jean Afrique yongeye kuaza kagame iti muheruka guhurana cisekedi muri mu mwaka nzereu2nruke iemo uruhare na perezida w'ubufaransa emmanuel macron nta musaruro twabonye byatanze bisa nkaho nta cizere kiri hagati yanyu byatewe n'iki maze kagame arasubiza ati bijyanye nibyo narimaze kuvuga kuri kuritwabanyarwanda kuba imitwe yakoze jenoside iri ku mipaka yacu ni kibazo gikomeye cyane ku mutekano w'igihugu tugasanga abaturanyi bacu bakorana n'abanzi bacu hanyuma magashaka ko tubagirira n'urubyiruko rw'abanyekongo yigaragaje ko yifuza gufasha abanyarwanda kwikiza abategetsi babo mwabyakiriye gute maze perezida kagame arasubiza ati n'uburenganzira bwe ntibyo ari kugerageza mu gukorana na efudere irakeneye imbere ku rugamba ibindi nanjye mfite amatsiko yo kumenya uko azabigenza perezida paul kagame yongeye kubazwa ati imvugo z'urwango zibasiye abatutsi abanyamurenge n'abanyarwanda zamaganwa na guverinoma ya kongo ese ntibyo yaba bihabanye nuko byari byifashe mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na kane mu gusubiza yaragize ati ibikorwa birivugira ntabwo nemeranye nabavuga ko bikorwa n'abantu runaka cyangwa udutsiko runaka kuri bo barebwa n'imvugo z'urwango ni, ni imvugo zishimangirwa na guverinoma ya Kongo ntabwo wajye ku ruhande ngo ushyireho uburyo butuma izo mvugo zisagamba hanyuma ku rundi ruhande ngo garuka uzamagani nyuma yo gusubiza gutya Jean Afrique yongeye kumubaza iti Eride siri mu mwaka wa ateganyijwe mu mpera z'umwaka wa 2023 mutekeza kujya bifitanye sarano n'ibazo icyo gihugu gifitanye n'u Rwanda birigaragaza ko bitanga urwitwazo muri politiki aho kwiyamamaza bagaragaza ko umutungo mwinshi kongo ifite wakoreshwa mu guhindura imibereho myiza y'abaturage ibintu tuzi ko biteza ikibazo bahisemo kwitwaza u rwanda ni uburyo bworoshye bwo kwihunza inshingano jean afric yongeye kumubaza iti mubona hakenewe cyangwa amahoro arambye aboneke mu burasirazuba bwa kongo maze nawe mu gusubiza aragira ati ntabwo hakenewe byinshi igikenewe ni kimwe abayobozi ba kongo n'abanyapolitiki bagomba kugira umuhate wo guhangana n'ikibazo bakiyemeza kugikemura aho gushakira inzitwazo hanze y'igihugu nta na ku isi amahoro arambye yigeze yubakirwa ku kwihunza inshingano ikibazo cyaba ari imiyoborere umutekano cyangwa byombi abanyekongo nibo bo kubikemura bagafata inshingano jeanne afurika yongeye kubaza perezida kagame iti ni iki wabwira bibwira bavuga kuri umuntu mubi perezida paul kagame mu gusubiza yaragize ati ntacyo mfite cyo kubabwira kinyerekeyeho ubu se mutekereza ko ibibazo rdc ifite mu miyoborere imicungire y'umutungo inshingano no kuzibazwa byose byaje ko munsi fpr na kagame bagiye ku buyobozi kigali ubu namwe mwemeza ko ari igituma rimwe ku ijana by'abanyekongo ari bo bungukira mu mutungo kamere igihugu cyabo gifite hanyuma mirongo icyenda n'icyenda ku ijana ntibibagereho cyangwa se ko imitwe yitwaje igera ku ijana na makumyabiri ikomeje kuyogoza urasirazuba buri wese agira ibibazo bye ntimuzigire amunyumva mbwira bagenzi banjye ko ibibazo bafite byatewe n'abanyekongo icyakorandagira ngo mvuge nti kongo ni igihugu kinini mu baturage mu buso mu mutungo kamere umuco ariko bakwiriye no kugera kuri urwo rwego mu miyoborere n'iterambere kumva ibyo babwirwa na bamwe mu bayobozi baba bangaragaza nk'umuntu w'ingobabona ko bahunga inshingano zabo ntacyo bizahindura perezida paul kagame yongeye kubazwa ati umubano Uganda wabaye mwiza ese mufite icyizere perezida yuweli museveni maze nawe mu gusubizara agira ati dufitanye umubano mwiza cyane n'ubwo hakiri utubazo duto two gukemura hagati yacu ariko nta na kimwe tudashobora kugira dukoreye hamwe dongera kumubaza ati uburundi bwo bimeze gute maze nawe mu gusubiza aravuga ati mbona ko hari impinduka nziza nkuko mubizi cyari impunzi z'abarundi ariko abayobozi b'ubujumbura bafashe inshingano kuri icyo kibazo furansasudowa jena afurika yongeye kubaza perezida paul kagame ati uburundi ariko wareba bimwe muri izo mpunzi bufata nk'abatavuga rumwe n'ubutegetsi cyangwa se abashatse kubuhirika maze paul kagame mu gusubiza yaragize ati yego icyo kibazo kirahari ariko si cyo cyonyine Gusuma ubushake bwo kugikemura ni bwo bwingenzi". Uyu munyamakuru wa Jeune Afrique yongeye kubaza Perezida Paul Kagame ati. U Rwanda rufite inzego z'umutekano zarwo muri Centrafurika na Mozambique. Mwabe mwishimira ibyo zimaze kugeraho. Maze nemugusubiza aramusubiza ati. Ntabwo biramera neza ariko ntekereza ko ibimaze kugerwaho biri ku rwego rwo hejuru. Haba muri Centrafurika no muri Cabo Delgado muri Mozambique. Ako kugiye kwacu kwatumye ibikorwa byiterabwoba bitagira ku zindi ntara, ibikorwa by'umutekano muke byaragabanutse cyane. ntabwo ubu ntara ribonye dutanga rero ubwa gisirikari gusa igihugu cyacu cyagize gusenyuka burundu gifite byinshi byo gusangiza abandi mu bijyanye no kongera kwiyubaka mu nzego zose jena afurika yongeye kubazanya kuba perezida wa repubulika y'u rwanda paul kagame itembwe abamutekereza ku kohereza ingabo mu majyaruguru ya bene gufashe z'icyo gihugu guhangana n'imitwe y'iterabwoba maze nk'imwe mu gusubizera ati ntabwo bibujijwe umutekano wacu na bene uragutse kandi uri mu nzego nyinshi harimo n'ibijyanye n'umutekano urwego biriho nuko nta kitutagiraho dukoreye hamwe perezida Paul Kagame yongeye kubazwa ati mwasinye amasezerano no kwakira bimukira bavuye mu bihugu biri mu bwongereza Danimarka na Israheli mwabwira iki bavuga ko munajwe ishinga n'amafaranga no kwigaragaza neza mu bijyanye na politiki no guhindura isura yanyu mu bijyanye n'uburenganzira bwa muntu maze perezida Paul Kagame mu gusuzera rasuje ati birangora kumva abantu bavuga ibyo kuki batabanza kwibaza ku nkomoko n'impamvu aho bimukira bagenda kuki bumva ko banenga urwanda kuko rwagerageje kuzana igisubizo ubwo nafataga inshingano zo kuyobora umuryango wa afurika yunzebumwe hagati n'icyenda ikibazo cyabimukira bisukaga muri libya bafite iizere cyo kugira iburayi cyankoze ku mutima ni abantu babaraga ubukey ubuzima bwabo babukesha barushimusibubafasha kwambuka budutsi gitekerezo nagejeje bwa mbere ku miryango muzamahanga bireba koari ukureba handi hantu bashyirwa birumvikana mu gihugu cyanjye u rwanda ntabwo ari igihugu gikize ariko rushobora guha abimukira ubuzima bwiza n'umutekano birenze byo bari bafite muri libiya nuko byatangiye amasezerano yarasinywe abimukira twakiri abo bafite amahitamo atatu ashoboka guhabwa ubuhungero mu gihugu cy'iburayi kikazabemera mu buryo bw'amategeko nyuma y'iperereza ryimbitse gusubira mu gihugu cyabo mu gihe basanze wenda baribeshye ubwo bafataga umwanzuro kuhava cyangwa kuguma mu rwanda turi igihugu gitoako kitananirwa gutuza abandi bantu ibihumbi ntaho mpera mbaza ikibazo cyoroshye ese ni byiza cyangwa ni bibi hanyuma se batunenga ibindi bisubizo batanga ni ntibihe perezida paul kagame yongeye ku kibazo kigira kiti mufitanye umubano mwiza na emmanuel Makoro nyamara ubufaransa bwiyunze kuri amerika canada wubira igi n'umuryango umwe bw'uburayi babasaba guhagarika kwivanga mu bibazo bya eri byaba byarabatunguye maze perezida paul kagame mu gusubiza arasubije ati gufata uruhande byatewe n'amakuru atariyo kandi ntabwo byari ngombwa abo babikora bakaba ari bazi neza iki kibazo ntabwo ari byiza gupfa gusubiza mu buryo butitondewe ngo ushimishe uruhande rumwe wirengagije urundi ubwo makoro yantumiraga nemeye guhura na felix cisakedi muri nzeri umwaka ushize i new york nubwo cisakedi yari yarahariye rwanda igice kinini cy'imbwirwaruhame yari amaze kugeza ku nteko rusange ya roni nabikoze gukora mvuga ko makuru abitewe n'umutima mwiza afite wo gushaka gukemura ikibazo ndifuza ko ubufaransa buzabasha kumva neza iki kibazo paul kagame yongeye kubazwa ati hari abasasenguzi batunganywa n'igisubizo mwahaye antoni burinckeni n'abandi nkawe basabye ko paul rusesse abageni ari mwavuze ko bidashoboka cyitse hageze uza gutera u rwanda akamubohora bivuze ko mutiteguye no kumubabarira. perezida paul kagame yarasubije ati ijambo gutera ntabwo ryari rikomeje ryarishushanya mvuga mvugo rigamije kumvikanisha uburemere tubiha iwacu ni ingingo ikomeye cyane paul Rusesa abageni ni umunyarwanda ni umunyarwanda mbere kuba umubiri cyangwa umunyamerika kubramenyekanye kubera filime hoteli rwanda cyangwa se kubataavugaga rumwe nane ntacyo bitwaye nta kubivugaho yakoze rero nibyo byagendweho akatirwa birivugira n'ibimenyetso byakusanyijwe birahagije biahagije niw iyoboyeumutwe urwanyu rwanda wafatanyije haba mu mvugo no mu bikorwa n'abajenosideri ba fdlr abari bagizeumutwe baje kumushinja mu rubanza na abategereje ko tumurekura nabo ibyo ntabwo babihakana kuvuga ibyo mwaba mumushinja byose

perezida paul kagame yarasubije ati ibyo mvuga bishobora kumvikana ariko bitandukanye nuko byifashe turamutse dufashe kuvuga ukuri nakubwe kugereranyije n'ibihugu bitagira iterambere ntibigire n'ubwisanzure kandi birahari byinshi nibura turi tukaba dufite kimwe muri byo abantu bose bazi ariko ibyo mwavuze si byo hari umunsi ntarebagafi irimo imbaraga yakozwe n'abadage ku iterambere ry'u rwanda aho irangirira ku kibazo ngo byatwaye ikihe kiguzi nko gushaka kumvikanisha ku ruhande rumwe abanyarwanda tubateza imbere areka tugahindukira tukabishyuza ubwisanzure bakabaye bafite nk'aho bidashoboka ko umuntu yatera imbere afite n'ubwisanzure ibyo ntibyumvikana genda uhure n'abanyarwanda ha wabaze wenda ufate umubare ushaka n'usanga mirongo icyenda ku ijana bavuga ko hari iterambere ariko nta bwisanzure nzemeranye nawe maze tubikoreho ariko sinabavuga ko byose babifite muzongera kumbaza icyo kibazo jena afurika yongeye kubaza perezida paul kagame iti amatora ataha ya perezida mu rwanda azaba muri kane amabiri na makumyabiri na kane mwaba muzongera kwiyamamaza nawe mu gusubiza arageze ati yego na oya birashoboka ariko ntabwo ndabimenya neza yongeye kubazwa ati hari bamwe bemeza ko nta kabuza uziyamamaza niwe arasubiza ati nta gushidikanya ariko n'umwanzuro nzafata ku giti cyane nk'umuntu wigenga jen afurika igana ku musozi w'iki kiganiro yongeye kumubaza iti mumaze hafi y'imyaka makumyabiri n'itatu ku butegetsi ye nyamara benshi bategerezaga ko guhera mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kane muvuga ari kijyana muri iki gihugu muri gukora iki ngo umunsi ku munsi hatazabaho gutakaza imbaraga perezida paul kagame mu gusubiza yaragize ati ni ugukomeza kuba byewe ntabwo nifata nkaho ndi byose ntabwo ndi kubutegetse ku nyungu bw'izari arizo zose kandi si ingenzi bagirwa ko ndi umuntu kimwe n'abandi Ndabizi ku butegetsi bushobora kurangaza ariko ushobora kubwitwaramo nabi mu mwaka wa mbere wa manda ya mbere cyangwa nyuma y'imyaka icumi na cumi n'itanu cyangwa makumyabiri nimera ko kuguma ku butegetsi igihe kirekire bishobora kongera amahirwe yo kuba byabaho ariko ntabwo imyaka umuntu amaze ku butegetsi ari isobanura igitugu ahubwo n'ugushaka kuguma aho abaturage bishaka cyangwa batabishaka no kuba nta musaruro utanga niyo mpamvu ari ngombwa ko habaho demokarasi ituma habaho amatora yigenga hakurikizwa icyo abaturage bihitiyemo abaturage bemeje ko mukomeza kuyobora ni uburenganzira bwabo tarasasu ndahungeye kubaza paul kagame ati mu gitabo yanditse yise purense makiya yaravuze ngo ni byiza cyane gutingwa kurusha gukundwa namwe niko mubibona perezida paul kagame yaragize ati oya umuyobozi ntakeneye gutingwa cyangwa gukundwa iyo akeneye ni ukubahwa ikibazo gisoza iki kiganiro bagiranye ni ikigirakiti ntabwo wifuza gukundwa n'abaturage bawe maze paul kagame mu gusubiza arasubije ati ushobora gukundwa ariko ntibigire icyo bimara icyo ndeba no ukubahirwe ibyo nakoze iyo nsabye kubahwa ni uko jya ubwanjye niyubashye kandi nkubaha abandi natwe rero nuko dusoje iki kiganiro mukomeze kugira ibihe byiza iyi ni insinsi tivi gintu safari mwakoze cyane kandi Imana ibarinde